Baramutse, mama. Aramutse, Jackson. Amakuru ko yihangira rwose? Sha nyine nazindutse mfa, uziko nigeze mbona ibitotsi. Wabujijwe n'iki? Ntabyo nabonye pe, nanjye sinzi icyabaye pe. None se umeze ute? Waraye gute? Meze neza, ni ibisanzwe. Ese urabizi, iyo narwaye simba meze neza. Uba umeze neza. Njyewe nkunda ukuntu wigirira morale sha. Ubundi wowe sha, umva, unsubizamo intege kabisa. Iyo ngufite mba numva nkomeye. Nanjye ariko kukugira, urabizi ko mba numva kugira umubyeyi mwiza nkawe ni ibintu byiza. Ni byiza, ariko umva nyine nanjye ngerageza uburyo bwose abana banjye batazigera bahura n'ikibazo na kimwe. Nzajya mpora mbarwanirira ishyaka. Ibyo ni byo by'umubyeyi aba akwiye, natwe abana tukakubaha, tukakwereka yuko watureze neza. Oh, Karine. Mr. Meze neza? Hano nicariye akantu kanjye. Mbona bitonze. Ntabwo ari cyane. Ameze gute? Yemeze neza Ariko nk'ibisanzwe. igihe cyose duhura uri kwitamo. Neza ibintu karimo nanjye ujyanga njye hari akantu k'ikibazo njyemo mfite. Ahubwo se ushaka nawe nkutemo? Hari ikibazo se? Se ntituwaye? Merisi. Ko noneho se ukuntu usigaye umeze. Twese narakugugera ugakomeza kunkoraho. Bwanjye nzira kandi. Ase uko mba nkukozeho kuko mba nkoze iki? Mbwaza ama boyfriend wanjye aje agasanga ari kunkoraho. Bigenda kakubwira ibyo bintu bya boyfriend yawe ntukabinganire. Njye mba nje kugusura nkushaka. Ariko sinzi nk'ikiganiro uba uhita uzanamo ngo ibintu ngo bya boyfriend. Yes, ngaho mbwira nyine. Ariko uwo muhungu wamwiziritse ku buryo ukumva ko byibuze njyewe utankunda. Ntego ndamukunda. Mbese ntabakunda, ntabwo nabakunda mwese. Njye nibaza ikintu byibuze ku gasore kukajyama k'amafuti, byibuze nubwo natanakazi, ikintu waba waragakundiye byibuze njye kaba karusha. Nyine icya mbere ni uko njye mukunda, si byo se? Ubundi yirukanka ntugusiga usiga uwo gusanga. Jackson, njyewe nkunda ukuntu unyumva pe, uranyumva kandi icyo ncyo ntabwo uzigera untenguha mu bana banjye bose mfite. Nanjye ibyo ndabigusezeranya. Mu gitondo ndasenga, saa 9 nkasenga, igihe cyose nkagusengera. Hano hanze abana ntabwo bameze neza, ntabwo bubaha ababyeyi, bitwara nabi, ariko kuba uhagaze gutya ni ibintu nshimira Imana. Njye se ubona ntakubaha, mama? Cyo uranyubaha pe, kereka ntazamo satani. Aya nta satani yabaga. Satani ntizaze, Mana yanjye. Kubaha, ntabwo nagutenguha. Icyizere ubundi nakuremyemo kigomba guhoraho. Uravuze ngo uranyubaha? Ndabyemera, ndakubaha. Umva rero nkubwire. Ndakumva. Hari ibintu mba mbona nkabona ntabwo njyewe mbishaka, nkabona nta nubwo bikwiriye, uretse wenda ko nyuzamo simbe nahita mbikubwira, ariko ntabwo ari byiza. Uriya muryango kwa Verediana wo kururukana nabo koko ubona amezi ari ayahe? Ese mama, hari ikibazo kirimo? Si ubona uriya mukobwa koko agukwiriye? Buriya arakubereye. Reba ukuntu umusore, ukuntu umeze neza. Reba uriya mukobwa kwa Verediana, bariya batinze uriya bakundana iki? Njyewe nakunze umuntu, ntabwo nakunze uko babayeho cyangwa uko bameze. Si uko ngiye gupfusha amagaze koko? Oya, ntabwo byaba. Nese Wambabariye koko, Jackson, wambabariye kweri. Abe winjira imigani. Nese ako nawe jya umbwiza ukuri kwera. Mba nje kukureba byibuze ngo tuniganire, njye mba nagukumbuye. Tuganire ku by'amasomo yo ku ishuri uburyo biba bimeze. Muri iyi minsi mba mbona usigaye witwara ukuntu. Nitwara gute se? Kari, ibi ni ibiki mbona? Mbaye n'umuco wanjye kuri biganiro. Mucuti? Nigana nawe, twigana rimwe muri karasi. Umuntu w'umuhungu wambara amarinete y'abagore, uyu muhungu nyabaki, iyi mbobo ntabwo nyishaka mu rugo rwanjye. Reba, wabibonye? Iyi mbobo njye ntabwo nyishaka mu rugo rwanjye. Turumvikana, Kari? Nyine turigana nuko yari yaje kumusoma. Ntabwo ijambo navuze waryumvise? Ntabwo nshaka iki? Subiriramo. Ntabwo mushaka hano. Inki? Uriya mukobwa kwa Veridera ukamukura mu bwonko bwawe. Biragoye kuba warakunze umuntu ukamukunda. Mwese ndamukunda, ni iki umushinja cyatuma mwanga? Nyine njyewe nyine mba numva tu ntamushaka, ntabwo mushaka kandi nta nubwo nzigera mushaka. Na papa wagiye kuza arabura igihe gito ngazi azaza asanga ukurukana muri uriya muryango, kandi ajya kugenda ntabwo byari bimeze neza. Ubwo urumva azabona ari ibiki koko? Wambabariye ugatuza, papa we yanaza, dore iyo yiviriye ntameze neza, akazabona umwanya wo gusinzira adasanze ibintu by'intonganya mu rugo cyangwa ibintu bidafite gahunda mu rugo rwacu. Ugasanga twarateye imbere tumeze neza. Papa arabura igihe Ni kingana ukuri iki? ko Imana naza agasanga uriya muryango Yesu ntabwo arabura igihe bizavamo. kingana iki? Ntabwo ari kinini pe, ntabwo ari kinini. Ngenda bizi itangazo ryarasohotse, ari hafi. Mbabarira bakabyara unyuba unanyumve nk'umubyeyi wawe. Mama, nta kibazo. Sibyo? Urakoze, ndagushimiye kandi nzagushimisha. Nanjye nzahora nkushimisha mama. Sawa. Nongere mbigusubiriremo, ntabwo nshaka iyi mbobo mu rugo rwanjye. Uri kunyumva? Nk'uko twigana, nk'uko ngendeye. Ibisatsi, ibiki, ibipantaro ntazi ukuntu bimeze. Uyu muntu koko urabona ari muri level yawe? Ndavuze ngo 1, 2, 3. Inzira wanyuze ntuyizi. Mama, basi waweretse tukaganira. Murajyana? Urashaka kujyana nawe? Niba ushaka kujyana nawe mukurikire, niba ushaka kuguma icara. Nta soni. Njye ntabwo nshaka abakwe nk'abariya. Ziriya mbobo ntabwo nzishaka. Uriya ni umukwe, uriya yazakugeza kuki? Iriya ni ingegera, ni imbobo, ni mayibobo. Uri kumva? Hano bafite ibisatsi nka biriya, ibipantaro bitindikasa. No, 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 no. Utazansebya mwana wanjye, utazansebya. Nongere mbigusubiremo, ejo bundi nkabona unzaniye n'upfumuye amatwi. Abareba are mu gikari, jya mu kazi. Ese mada? Bitore meze bite se ahubwo? Sawa kabisa, ntari ko ndababishe se. Nabisha. Habaye iki se noneho kandi? Habaye iki se noneho kandi? Ukubona habaye iki? Kagabo mbwa gusa. Oya, gutukana se nabyo. Umva nkubwire, umvirize urugutura mutwe wawe nkubwire. Ndakumva. Ubundi uri umugabo cyangwa uri ingirwa mugabo? Sona nambaye ijipo ndi umugabo. Cyangwa uramo ikanzu yanjye nyiguhereze? Njye ndabona uri, ntabwo umugabo nkawe amera nkawe. Ariko ntabwo uri kunsobanurira ikibazo ujyanye n'iki. Kuki mukunda kugira abatete vide mu mitwe yanyu? Umwana se hari ikibazo afite? Ziba se funga icyo kinwa cyawe. Nyenyenyenyenyenye. Umva wowe. Urakoga muri Nyabugogo. Tumike mara. Patrick wa Nyamabigo. Yes mabuja. Hey mabuja. Ako mabuja niryo jambo waje gukora hano. Oya. Bano ibintu byose ari mabuja. Mabuja ni makuru ukuntu ngiye gukubita akazi mu gasozi. Kimeze ni kimara. Mabuja rwose. Ariko ubu ngaba bakubyeyi bazi ko bafite umwana. Mabuja erega buriya ngenda. Wari wicaye ngo ugira ute? Aha ngaha ndimo kwiga ukuntu ugiye gukora akazi. Urabanza ukicara ukiga ibyo uri gukora. Oya. Ufata itosho ugakoropa ukoza ibyombo ari ibintu ubanza kwicara. Reka mabuja ibintu byose ni ukwitegura amajyambere ushimishe. Hore neza muri ashimishwa n'iminsi wawe turawa numva. Kirakuyoboza. Mabuja ariko ngiye kubikurikirana neza. Ngiye kubikurikirana ku buryo vuga ukora wanjije. Amazi. Mabuja. Kibona. Nzagukata ubwo bugoryi bwawe bukomeza kwizanisha Oya, aho mabuja, ngaho. ntabwo bizo- Wowe urahagarara amasaha akagenda, umunsi ukarangira, ukavuga uti njyewe nzabarirwa. We, hano i Kigali nta mikino, mujye menya ibintu byabazanye, wanjijiwe. Ntuzongere kuza gukinira mu buzima bwanjye. Kagabo mbwa gusa. Si indezo niyo ushaka? Siba, funga umunwa. Indezo se watanze iyihe? Muzajya mubona abantu biturije, bafite imitima myiza, nimurangiza muze mubicira ubuzima bwabo, nimurangiza ngo indezo, nta n'isoni. Nizo ushaka gukora iki? Ziba Nkujyane mu wa rugo tubane se? muherembere, cecekaho, nta n'ijambo ufite wowe kuri njyewe. Ubuze ko umwana yiriwe, uzi ko yaramutse, uzi ko yariye? Uraho urambaye, wambaye ubushati, wambaye ubupantaro butagira 12. Umwana se yabuze indezo, iri hehe? Iri he? Umva nkubwire, ubu noneho ndaguhagurukiye, ndaguhagurukiye. Ugomba kuzajya umenya buri kimwe cyose cyose. Noneho nta byo kuvuga ngo uracamo, ngo uroheza 1000 mu kanya, 500 mu kanya, ngo wabuze akazi. Ibyo ntabwo biri kundeba we. Kirebe. Mabuja. Ndabona umupira w'umwana wawe ntuwushyize, wawubonye? Mabuja, ngo mbabare, ngiye kugakubita ariko ku buryo mu kanya. Ndavuze ngo mbareka, biri hariya mu cyumba watunganyije. Ahubwo se mabuja? Inifomu z'abana, imwe iririnda iririye. Ahubwo se? Inkweto ni uko. Murarya iki uyu munsi? Karya umuriro, tuzi ni ukurya, bazi ukora amasuku wanjye turagwa. Mabuja, ariko wambwira mabuja, ubyutse urakaye. Atarasi undakaza. Ubundi wazatashye ukabanza ukiga ibyo ugiye kuzajya kuzaza gukora. Ahubwo se mureka breakfast? Kora gakorwa munsi. Mabuja, mabuja, ngiye kumva mabuja. Mabuja akabyutse nk'agaterana yagoranye. Urumva? Nta ribi, ndagenda. Ntabwo bindeba. Ndabyemeye, siko ndezo ngiye kuyanyikorereza ku gihe. Vuga ngo ngiye kuyiguha ubu nonaha. Ya, ubu none amafaranga. Hera ahangaha, ndashaka amafaranga 50,000 aka kanya. Gira vuba we, umwana yaburaye. Ubu none Mba ndaho amafaranga ndi nayo gutigita mfite, imihanda. urumva? Byancanze, nawe uri aho wasamye gusa, uri kuntera stress mu mutwe wanjye. Ndakubona nkumva naguta muri Nyabugogo. Ubu none amafaranga ari kuri banki, isaba kuyanza nkajya kuyabikuza, ndaza kuyakoherereza. Umva rero nkubwire, aka kanya ndagiye ngere mu rugo telefone yarangije gusona, urabyumva? Ntabyumvishe kabisa. Kagabo mbwa gusa, ntuzongere n'undi munsi, uzajya ujya kumenyera abandi. Abagore b'iki gihe ko babaye ivubira. Sizi zora. We. Meze bite mwana? Komera cyane sha. Sawa. Ko mbona umeze gutya se, bimeze bite? Cama ukamenyera abantu mwana. Mbese wabaye iki mwana mushuti wanjye? Ah, byoreka, ibibazo bigaragara, abagore bigaramisha. Mbese wabaye iki mwana? Wowe ikibazo cyawe urabizi, turiniga, twariganye, twarakuranye, nta kintu wamishaga nawe, ntacyo naguhishaga. Ndabona umeze nkaho wajunjamye, byagenze bite? Bimeze man nko guhisha indege man, ubizi kandi ko ariyo yonyine wari ufite mwana. Ah, ntugaseke mu Usigaye bigoye, uvugira mu mwana. migani nka Yesu mwana. Ntugaseke mu bigoye mwana. Mbese byagenze bite man, kutari kumbwira nyine? Mwana, uzi ibintu bimbayeho? Ntabibwirwa n'iki se man? Ntabyo nzi man. Igihe ikintu kimbabaje ni kimwe cyonyine. Meze bite se shu? Meze neza. Kuba udafiringa urukundo. Kandi mbirimo. Sha, ntabwo buriya nk'umuntu nkunda. Gake se ahubwo cyane. Wumbeshya. Inde ukubeshya? Wowe. Mu rukundo? Sha, mu rukundo ko nzi gukundana. Jya mbwiza ukuri. Iyo niyemeje gukunda mba nk'umusazi, ngenda gukunda pe. Si uri kubona nsa nk'umuntu uri kukubeshya? Uba ubona umbeshya. Ah ah. Ahubwo chéri, Karame. hano ujya ngo tuganire. Sha, mama nyine bwashize ubwo mperuka nyine, sinzi tu, ejo bundi ndi mu rugo, sinzi ukuntu namubonye we na mudugudu, sinzi ibintu bari kuganiraho, gusa basa nk'ababitsimba, ntabwo nabyumvise neza. Gusa nyine ntabwo mbizi neza, ntabwo ndi sure yabyo, gusa nsa nk'uwumvishe akantu katari sawa ntari nsanzwe menyereye. Ubwo ni ibintu by'abantu bakuru baba baganira, rega nawe ntukajya ubyitaho. Shasha, sinzi tu, gusa nyine nabyumvishe amahushuka, sindi na sure yabyo tu. Njyewe hari akana ngiye nikundira ahantu gaseke. Bwira nyine man, nguteze amatwi man. Ahangaha genda urimo, ngenda urimo ndakina comedy. Ese nimba ukunda umuntu man, birababaje cyangwa birashimishije? Nyine wowe impamvu urimo uraseka, ntabwo uzi ibintu byambayeho. Wowe nshinyikira, ubundi ngiye nkubwira ibintu byambayeho. Okay, bwira twumenye. Nubwo ngubwo ngiye kwishyura akabebi, turimo turaganira n'agateye imirongo. Mbwiye ko bagufasha usambana. Ahe, yumvira mwana, aramura ibintu byashatse kuzanamo. Oya, nizere ko atari ibyo rwose, kuko Ase wasibye aho ngaho nkakubwira ibyo nkubwira ubundi, cyangwa ukabyibora ugakomeza ukagenda. Aha ubwo utangiye kunzibisha, ngaho mbwira nari. Nubwo ngubwo turimo turaganira, ngiye nkatera imirongo, ubwo nari nitwaje n'ubuntu bw'ububiswi ngo nze ngo nashitiye umwana. Ubwo ngubwo ngiye kubona mbona nyina araje, mbona batatangiye kumfata buke, ngo aka kabobo ngingegera, ngo uyu muhirimbiri, ngo ubujyanye hehe? Nari narakubwiye sisi. Man, narakubwiye ngo man, wowe ujye uza undebe, sibyo? Mwereke ahantu ujya kureba ibyana bizima, ibyana bidafite ba mère wabo batagigira man. None se urajya kureba uwo mukobwa ninde se basi? Man, uzi Twariganye. ikibabaje? Uzi ngo yifata mbwire sha, ngo reba ubwo busatsi, ngo reba, ngo yifata nk'abakobwa, ngo ibiki n'ibiki biraba, arangije avuga ngo ndingegera sha, ngo ni mwana ibaze, ariko mwana ibaze. Man, reka nyine bakutarame, kuko nari narakurabuye, narakubwiye ati grand frère wanjye rero, reka nkubwire, ubu ujye uza undebe nkwereke ahantu tujya kureba ibyana bizima. Noneho urajya kureba ba mère wawe, wabona na mère wanywa inzoga, wabona ari hanasinze, uvuga ngo ibisatsi wowe urashyiramo boro nzima. Yore mwana, ikomereze muzawe kuko Oya se kandi. Man, ndeka man, njye ndumva nifite stress. Man, zizumva bare ntiwiyahure. Oya nyine, ibibazo bigwira abagabo, ariko utiyahura man, utiyahura kabisa. Ay, ntukabyite, ibyo ni ibintu by'abantu bakuru baba Nabyumvishe nyine baganira. wagira ngo ni nk'ibintu ari mu gutsimba badashaka ko tumenya, sinzi. Ibyo tubyihorere, nyibwire, umeze ute se? Meze neza, gusa sister wawe aranzonze pe, sister wawe aranzonze ku buryo nsigaye ndyama nkanamurota nabi, nkarota yantanteye. Kuki tujya kuvuga ibintu byo gukundana ugahita utangira kuzamo abantu, biba Nta bimeze? by'abandi bantu chéri, uriya mushiki wawe nimba udashoboye kumukontorora, ngewe by'urukundo ndananirwa. Ahubwo se kutambaza impamvu ibyo byose bintera? Ngambwira, impamvu se ni iyihe? Mama Jackson. Karame. Umeze ute se? Meze neza, ndashima Imana. Muri iyi minsi rwose ndabona rwose, hari ukuntu ndabona hari ikintu Ndanezerewe, ndasa cyahindutse. neza cyane cyane, ariko Ni ukuri nta n'ikintu mba ubaye. numva ndi kubyibuha numva. Wumva abagore b'i Kigali mwaragafashe. Kubera None iki se se? None se reka nkubaze, witeguye ute umugabo wawe rero? Imyaka 25 ishize. Ibyo bivuga ndabyiteguye mwe bidasanzwe. Sha, nawe ibaze imyaka yose iciyeho. Ariko ni Abana myinshi. banjye bari barabuze umubyeyi, bari barabuze papa wabo. Ubwo uzi kurera umwana w'umusore ungana kuriya kuko adahari? Ndabyumva wa Uzi mubyeyi. ukuntu ari ikibazo? Ah, Ahubwo se ugira ngo yewe warihanganye? Narihanganye. Warihanganye, ubu yaba n'undi muntu, dore ko abagore b'iki gihe ngira bagize gutya, ngira gutya. cyane. Noneho Mana, hari umukobwa umumereye nabi Mana, mba nicara mpanura, mvuga, ngira gute, ariko nimbona biriya birangiye nzashima Imana. Ariko papa we ubwo agiye kuza, ndabizi zamumfasha. Ariko se dore ko abadamu b'iki gihe natwe tumeze niko, we reka nkwibarize ikibazo kimwe. Nzajya mpama mu cyombo, habe no guhamagara mère, manze muhamagare sha, tube tunirwanirira. Allo, mère, umeze utera? Mumeze neza mu ntara? Ii. Uragira ngo ibiryo ntibisigaye biboneka, ngomba kuza n'abaye ibogari rero. Ahubwo se ba Inoseni na ba Budagari bameze bate? Nawe reka se. Ubu nabaye umusore, ubu nabaye umusore, nabaye umusore meze neza. Ikiboko noneho mfite ayayaya. Meri wowe, Ndaza kujya nkoherereza udufaranga, ega n'udufaranga sinyiketa. Buretse ndaje ndakuvugisha. Sawa. We Rubinda, wowe kuza ungwaho se? Ntuzaniye y'abantu. Kandore. Uzanye iki se? Imari. Imari? Reba. Ayayaya. Uyu muceri uzanye ni umutanzaniya, ni umunyaziya cyangwa? Umutayilandi. Umutayilandi? Uyu muceri uzanye noneho ndagukubita ngahe noneho mbwira. Urama 5000. Ni myinshi. 5000. Yego. Nkukubise inoti ya senyisa niho tujya kunywa umutobyo. Nawe yose. Nuko byabicare nkuri mu gusa urubona byavamo. Wowe yishishoje. Ukareba. Uri ubona uriya mwana ari uwe basa. Ariko se ibyo umwana ugira ngo njya mbigenda njya nanabitekereza. Ntabwo nshobora kubitekereza kuko iby'umwana ni iby'umwana, ubu icyo nshaka n'umugabo wanjye. Ibyarangiye byararangiye, none ubu mbabwira. Ubu nantekereza umwana kugira ngo bigende bite. Akira. Yewe ubanza utandukanye n'abandi bantu. Turatandukanye pe, njye icyo nshaka ni umugabo, umwana afite uko yavutse, afite Imana ifite ukuntu yabipanze. Ndabona ufite umutima mwiza da. Cyane rwose. Ntabwo mbyumva. Umva bigoye. Ni bake bamera nkayo bakiyakira gutya. Cya ibintu byose no kwiyakira. Nta ntambara ntaki. Ariko se nanone mfite akandi kabazo ka kabiri. Akahise. Wowe kuri umuntu mukuru uriya mugabo uriya mwana ubona imyaka 20 ishize, ubona uriya mwana kuko iyo myaka yaba ari iye, uwo mwana yaba ari uwo mugabo koko. Nakubwiza ukuri igihe mu by'ukuri biriya bintu ntabwo nagumye kubikurikirana, ahubwo ungiriye neza wazakora ugaceceka, abana banjye ntibazigera bamenya ibyo bintu kuko nagerageje uburyo bwose mbibahisha. Rero baramutse babimenye sha nk'uko ndimo mvuga ati iso naza azakumara, iso naza ujya witwara neza, yahita dusuzugura noneho agahita ajya kuba umunyamahanga. Mbabarira ibyo bintu ntazabimenye na gato. Muvandi ni wowe mutima w'urugo bavuze, ni wowe mutima w'urugo. None rero nari nciye hano ngira ngo numve uko umeze nyine, nkubaze nuko umwiteguye umugabo wawe. Ndabona amasaha amfashe. Nyine ndamwiteguye mu bukene bwanjye, uko mpagaze uko ndi nzamwitegura kandi ndabizi bizava. Yego sawa rero warakoze kwihangana. Sawa mama. Ego wirirwe. Yego. Ejo ubundi wa mukobwa yaransuye ntumuzi? Ndamuzi. Yaransuye nkabona umukobwa ndamuhobera byibuza najya kumurya n'urubizo nka gutya. Umva nyine nkubwi ntese ko ndi ntegizepo ndi kuguha wowe. Najya kumuha urubizo akambwira akankwena. Namubwira ati se bimeze bite, waraye ute, wariye, warize se wo cyangwa wabonye amanota, ndimo motereta. Urumva na ubusa muri wa mukobwa nzagenze. Ubwo amaje guta umuco we wabo azagwana nyoko. Nese ntakora akazi ko mu rugo. Buriya gihe cyo njya n'abakozi bo mu rugo bari biyemerana iki? Ko dukora akazi kamwe, ko twaturutse hamwe. Turafasha umucesha nuza. Ngangira inama y'uriya mukobwa agiye wumva. Nyine bikamubwira uriya mukobwa ukuntu turabigenza. Ko bigorana. Se wamusabye imbabazi? Musabe imbabazi? Icyo bugufi ukunda n'umuntu ngiye manze nanakwigisha. Hari n'igihe umuntu agukosereza ugacana bugufi. Yamanze ngo nawe mve ko ngiye n'akajyasi ufite n'ubwenge. Saje buri mu mandazi. No guca bugufi. No guca bugufi. Kanze nkwereke none nandi mumubwe murabura kanyenga zananye kubitire ku bintu. Noneho ngewe reka nkwereke. Amafaranga ngiye kuyakohereza kuri phone uri kumva? Oya twemeranyije ngahe? Sisenyi sase ngo. Sangiza cyayi magi 3 shano no ufate na bya bibiri byawe. Na bya bibiri byanjye. Reba mabuja afate ku ubwo kankohereza agahumbi. Akirashyiramo nimero. So jya ugira fast ugira ngo mabuja azagusange ntangaha wowe ugira uri kungurisha umuceri. Uyu nguyu kare wo ndi bumba ndi buteke nkarya ngenyine. Ubwo ni 1000. Yakugezeho. Sawa rero. Ngaho ubwo rero umwana wowe ujye ugenda unyinjirira wa mwana. Akagafuka se. Nzakakoherereza aho hoshi igenda ariko mabuja atanagusanga. Ukajyana ku ishuri kandi ndibukakuzanire. Ndibukakuzanire, ngenda kakuzanire. Uraca hese? Nese uri mu rugo bavuga ko uvuye he? Ibaze mabuja muhuje mugacakirana gutya akagufata. Ntarebe ndaje ngaho nyura ku irembo, turahurira ku irembo. Nyine genda ariko uragira ngo mabuja azagusange hano wowe. Iki gihungu cyarasazira cyangwa nkusubize umuceri wawe ugenda. Nubwo nahamukanye. Sawa ntaribi. Duhurire ku irembo. Ariko mbase uri mu cyose nakubwira ngo mu Thailand numva ukuntu umeze. Nushaka kubwira na wa mushiri wawe tumuraburaho gato. Ntaribi turawusangira twese. Uzatumukiraho nkakandi nk'agasegisi. Irukanke igenda mabuja atagusanga hano. Ibyo ngibyo wawigira n'ibiki? Mwese bro, uranembereza he uyu munsi? Ntabwo nabura ahantu ngutembereza. Wamushikiranye nta nabura ahantu ngutembereza urabizi. Arangirira iki? Ibyo nkugurura urabimenya uhageze. Sibyo se? Nta kibazo. Tugiye kugenda ugurira iki? Icyo ushaka. Yogati. Wow! Umeze neza. Please muhobere. Ariko ntimukajye.